ugasanga uri kureba nk'igihore mana. Tekereza nyine kubona byose biri muri aya ngaya, biri muri aya ngaya. What the fuck? Yes, rekana nyine ngo ikaze ukomeje gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Wakoze subscribe, ndagushimiye nawe utarayikora, ndagushimiye kujya kubikora kano kanya. Nk'uko bisanzwe rero, ni fani icyamamare. Wowe ni nde byandikamo ni mama anteri, ariko mana yanjye mbuze icyamamare mugira agashiya. Ese hari ikintu mushaka kubabaza kimwe? Iyo mvuze ko ndi icyamamare mu karakara, ubundi murakazwa n'iki? Ubundi se ndi icyamamare? Ha, murasetsa. Reka mbabwire rero, tugiye kuganira mu bakobwa. Ngiye kubwira abakobwa, hari ibintu akenshi tujya dukora abajama badakunda mana, kandi twe tukumva yuko nyine ari ibintu bisanzwe, cyangwa tukumva ko babikunda ntidutekereze ko batabikunda. Kabanze niyo ubone mbabwize ukuri. Icya mbere mane, abajama bakunda umuntu witaho. Iyo mvuga kwitaho ntukumve make up, ntukumve iki mane? Abajama bakunda umuntu witaho byatari. Ewana umuntu basi nyine ntabwo iyo mvuze kwitaho ntabwo bavuze wenda mukugira gusa ngo mukwisiga, mukwambara no kurya biba birimo. Umuntu akunda umuntu urya mani. Ibintu by'abakobwa bihaye byo kuzajya basohokana n'abajama, umuntu umutipe yamugurira ikintu runaka nakimare kandi yagitanzeho amafaranga ye. Fata ibintu ushoboye kumara, ariko simubwiye ngo ujye gufata ibihenze. Fata n'ibiraho mani. Ntabwo ari ngombwa. Eze mani, hari ibintu binadutera inzoga. Umaze nk'imyaka itanu utarya inkoko, ubaye umujama w'abandi ugiye kumwifuzamo izo nkoko utaryaga. Mani, mujye murya ibintu musanzwe murya, ibintu mudasanzwe murya, mujye mubyorera. Itsindi uko mundeba uku nguku, maze wenda abajama tumaze kuganira nabo benshi n'abapapa benshi mani, benshi cyane. Ibitekerezo by'abantu nagiye numva bose hafi ya byose ari bimwe mani. Aba babebe mwirirwa mwisize ibirungo kugira ngo mani ngo mube beza, ugafata kushe nka zinga ukihomekaho kugira ngo ube mwiza mani, ujye kureba umujama ikamubwiza ukuri ngo wapi. Abagabo cyangwa abajama bakunda abantu bari natureri. Nimba ushobora kwemeza umutipe ugashaka kumwemeza nyine, wumva nyine uko wa mukunzi ugashaka kumwemeza ngo abone kuri umukobwa uri seriye. Icya mbere, genda uri natureri, wisiga karabero gusa, wambare imyenda yawe ishyitse y'abantu bakuru, y'abakobwa bazima, y'abakobwa bihesha disipurine, sorry, bihesha agaciro, bagira disipurine. Ya, genda wambaye neza. Umujama nakubona azanagutinya, azatinya kukubwira bya bindi by'ubushurashuzi, bya bindi bihaye akubona akavuga ngo nshaka ubutana cyangwa nshaka kugira ute. Asaba no kuri umuntu wiyubashye, ntabwo azabitinyuka. Ni ukuri pe, ntabwo abajama bakunda abakobwa biyambika gutyo. Ntuzakubwira ngo ngutere makeup tugende, ari kugira ngo basi ako gasura kawe gapfe kugaragara, kapfe kuba keza. Ibaze ko ari kubona ku isura yawe mutagendana, agashaka kugirana n'isura yawe iriho makeup. Ashaka kuba kugira mwiza kugira ngo mugendane, hakugiye batakugeza mwiza ugifite ka gasura kawe nk'aka kanjyanga. Ntagushaka ari umugore we. Ese mani, nakugira no mu rugo se uzajya urara na makeup, wirirwa na makeup igihe cyose? Mana, abajama bakunda natureri. Hari ikintu mutajya mutekereza mwebwe, be seriously. Abajama ntabwo bakunda abantu bihomye ibintu bibi. Ikindi, abajama ntabwo bakunda abantu bavuganuka. Banyanda bizi akarimbo kaje ikintu ntabwo bigezweho. Abebi nyine mwiyubahe. Umujama abashaka nimba uri kumwe nawe ni aba ari poze, uba utuje, muganire museka gake gake, ibitekerezo bizima pana bwa bugori bwanyu budafite cumi na kabiri, ibintu bifatika, ibintu bizima kandi bifite inyungu. Aba ari byo muganira, muganira ku rukundo, muganire ku bintu byubaka. Urukundo narwo harimo ibintu byubaka bifitemo n'inyungu.
ariko mwe nawe umunyamo bitekereza uganira ibintu bizima uganira ko ejo hazaza hanyu atagushuka atakubwira ngo tugende ujye kuma ashye ngo uvuge uhite wiruka haraba gucishemo ijisho arabikora yego iyo pusa ibone nta kibazo ariko ijisho araba yigucishijemo azabikora bikabiri gatatu bwa kane ntabwo uzongera kumubona mani mwakobwa mwambabaza mureke twiheshe agaciro mani ugasanga uri kureba nk'igihore mani tekereza nyine kubona byose biri muri aya ngaya biri muri aya ngaya what the fuck makeup si nziza kuri mwebwe abashiri nimba rutugoyi twawe twepiye neza murabona ukuntu mba nepiye ariko ku buryo ntabwo ari ngombwa gushyiraho noza ntabwo ari ngombwa gushyiraho tiro ntabwo ari ngombwa ngo iminwa yawe ijya kwigira yego murakoze ikiganiro mfite akaruje kuko nyine nisize ariko njye guhura na shiri wanjye ndasiba nkagenda ndira tere noneho ikintu gisekeje ni ikintu cya kabiri abahungu badakunda n'abagabo bose muri rusange ntabwo bakunda umukobwa umwe inzoga mani atazagira no kubeshya yego iyo munyweye inzoga muba mufite vibe za danje muba muri kubyina mutanga show za tare baba bashaka izo show ntabwo umuhungu cyangwa umusore yakwifuza kugushyira mu rugo abona uri kazizi abona urara mu kabari abona buri munsi akubwira ngo umubwira ngo dusohoke mu mayoga buri munsi nta na rimwe mwe mwagenda mujye no kusangira ji cyangwa ka kofi gahunda ni mu mayoga uwo ntazigera kugira umugore habe abahungu ntabwo bakunda umuntu unywa inzoga mani ikibazo cyane umuntu ababwira mani mukamutuka mukajya hariya mukigira abadanje kandi niko kuri tuzajya n'umuhungu ubabeshye nta muhungu ukunda umukobwa unywa inzoga ya ntabwo babikunda sinzi impamvu rero mugumiza guhatiriza ugasanga umwana wawe araye amajoro uri gutaha bwije warize ugahamagara shiri wawe wasinze wabaye akazizi ni wowe wishimiye gutunga umugore w'imbogo gutyo umugore w'umusinzi uri mu mayoga ntajye mutekereza kabiri mwana nzababwire ryari se basi wenda nzababwire ngeze ryari kugira ngo mujye mwunyumva ibyo bintu ntabwo babikunda mwana itsinde abagabo ntabwo bakunda abakobwa byombi ku busa ntabwo bakunda habe yarabikubwira nyine kuko ashaka gukubita puzi bikarangira ariko ntabwo abagabo bakunda abakobwa biyambi ku busa no ikibazo cyanyu umuntu arabibabwira akigira abantu baganje mani ntabwo ariko bikorwa ntabwo abajama bakunda abakobwa biyambi ku busa urinde wo kwambara ubusa ngo tugende ugende urabesha abahungu bose abo tugiye duhura bose abagabo bose mu muhanda ari njyenyine bagakwiye kureba undi musore abahungu baba bashaka imana kubibarira abashaka nyine kurya wenyine agufite wenyine aba ari ubwambure bwawe wenyine ntabwo ushaka ko n'abandi bakubona uri guteza abandi bantu irari ubwo se niki kizima ufite cyiza nyine cyatuma cyamukurura niki nyine tuvugishe ukuri ni iki kizima ufite cyamukurura kandi wirirwa ubyerekana ku gasozi iyambike wikwize agira amatsiko yo kukubona bimutera amatsiko bizatuma aza no kugushaka iwanyu abwira ababyeyi bawe abwira abajamatima uriya mukobwa ndamukeneye ya ni umwemerera murasetsa uko akuriye aba yumva ko ariko n'abandi bakurya rero nta cyizere nta gaciro ntabwo aguha agaciro ikindi rero mutari munsi abajama bari hano hanze ntabwo bakunda abakobwa bigira ba nyina ndabizi ngaho akaririmbo kagiyemo kose ngaho waririmbye wabyinnye kabaye ukabona ari guseka ariko ntabwo ari kubyishimiye ngaho bavuze bari kuganira ibintu bizima ugashaka kuzana bwa butekerezo bwa budafite 12 mani ntabwo abajama bakunda abantu bigira abanyanyina ndabizi va hamwe utuze ubisiriye mani kandi abajama ntabwo bakunda nubwo mubona babahamagara buri munsi ntabwo bakunda aba bebe uko muhamagara mubona bebe uri henda hari
Babe uriye ndahari. Ese nta n'ikintu cyakugira bize n'umunsi wari mwibaze. Ni ngombwa ujye uruboneka tu. Nk'uko ari kugukenera kubone. Agira agaguca amazi. Kavuga umukobwa nta n'icyo afite cyo gukora. Agira agaguca amazi. Nubwo ntacyo ufite cyo gukora mubwira kuri bizi ntabwo ari ngombwa ko gukenera kubone wowe ni umukenera uko umukenera kubwira ngo ari mu kazi wowe ntabwo ukenera ngo ndahari nawe mwereke yuko uri seriye ntabwo ari ngombwa muhorane aho icyo gihe abona ko nyine nta gaciro nta uri aho ngaho nyine urasamye mureke tugire mu bwenge mwana dushyire ubwenge mu bintu dukora mu byo tuvuga ibyo duteganya kandi ikindi ntabwo abajama bakunda abakobwa badakora amazi umukobwa wirirwa sireyinga wirirwa muri telefone ntabwo abajama bakunda abakobwa badakora wirirwa muri telefone ntuzi no kwitaho gahunda ni ubuntu koga ukisiga ukajya muri snap ukajya kuri tiktok ukajya kwa prodinga kuri tiktok ntabwo bakunda abantu badafite akazi yagerageza wenda nubwo utagafite ariko abibona ko uri kugerageza kugashaka abibona ko uri kugerageza gukora basi n'utuntu duke twakugirira umumaro basi ni muganire umuhe ibitekerezo bizima byabateza imbere ejo hazaza mukagera kure ariko icyo gihe igihe utameze gutyo ahubwo wowe uri hanze gahunda bebi dusohoke bebi tujya bebi what the fuck ubundi uzajya kuvuga ngo kwereke inshuti ze uri kama nayo gute ugira ubwenge mwana nako tugira ubwenge kuko nawe ndi umukobwa ahako nabona ahantu turi gukosa ngo nanirwe kuhakosora tugira ubwenge baba kunywa inzoga si umushinga nta n'ahantu inzoga zakugeza kwanza usibye kuzimwa ukabyukana hangova zadanze ukabyuka wumva utameze neza umutwe ukomereye nabi kubera iki inzoga uzivuyeho waba iki simuti kontorora mwana abahungu ntabwo bakunda abakobwa baba babasama wenda we yagenda agaciringa n'abajama bakanywa izo byeri agusohokana unywa ji cyangwa fanta ntabwo ari ngombwa ujye guhomera inzoga usohokanye umukobwa ageze mu kabari ngo nshaka ngo Johnson kandi igigo rye nta nubwo no mu rugo hari no mu mufuka w'umuceri cyangwa se wenda ni kiro kimwe cy'umuceri ariko aje kugusoma mu kabari uri kurya inkoko mu rugo waba uraye basi mubwira ati micumi ayandi tutunywe ibintu biri aho ngaho bya makeya dutahe ejo ubone ikikurama uragenda ukanywa ubwo bukoko ukarya ukanywa ayo mayoga ukabyukana aho ngaho vazadanje mu gitondo ntubone n'ibihumbi bibiri bya bayiro gusa uri gutekereza ujye mukura mu mutwe mwana ndabizi ko muzajya munyanga nk'uko ndakunyanga murasetsa gusa ikiza ikiganiro cyacu nakagaruka cyawe.